inzovu y'imirindi. Iby'isi mugenzi uje ibintu mbonye papa na muyobozi bari kugambanira umuntu ngo bagambanira umuntu se waje bamukubita bagiraga gutya wese byumviye hehe ubundi narindi hari inyuma y'inzu nyine papa inyuma y'inzu sawa maragahita kuzi kumviriza kandi wa mwana uzankura ntabwo ukwiye kumviriza abantu bakuru ujya wicara ahangaha tereka abana bo namwe mutumva nagize umwana ngira umugabo narabirambi ubwo naso nuraza umbwira ubwo budodo bwawe igirayo rwose nanigendere nkuhunge nigendere aske imboga nubanze kuba biri nari gukumbuye kabanyamagambo nta magambo ushaka kumbwira kuje uvuga nabi bimeze bite haguruka tugende gira vuba tujye hehe se urahabona nta byo kumbwira ngo haguruka tugende gira vuba kandi utanzana aho ngaho utanzana mva maze igihe ngushaka cyane none ujumbwira ibyo ngibyo unshakamo ibiki none se ubundi uvuye he wembaza byinshi haguruka tugende gira vuba ahubwo wagize vuba se banze ngira ahantu njyane hakuye ndi kukubwira ubwo winkandura mu bicaho ngaho ntago ari ndi kubwira wowe ndabari byo ndi kuvuga utari kubyumva tugende wowe uracangwa n'amazi amazi wowe ibintu byakomera cyangwa n'amazi tugende none se nagize tugende wewe wera wenyine tuko nose ubona kugira ngo nsuhuza ahubwo urankururajyana nta mikino mfitanye nawe tugenda rero ubuse wera uranjyana Rega umunaniro herukana na mudacumura turimo tuganira arimo ngisha inama ambwira ibintu byo kuba bagambanira amakenga shabuko ko amakenga uramwana bana afite ibibazo ko mbona umudacumura vanyanga w'uburakari ubu inama namugende yagiye gukora ko cyangwa agiye ubwo kuzanamo ibindi bintu by'ibibazo nkwiye gukurikirana ibi bintu hato naba atazagenda kambeshyira ngo inama niyo yayimugiriye ubu ntazabigirane kuko avuze ko ari njye wamugiriye inama kuko ibi bintu rwose reka bikurikirane kabisa byazankoraho rwose byazankoraho tugende wowe wigeze ikirara nta soni ufite na nkeya wamushenze nese ko mbona aho navuye ari hunzaye wahubwo se ari wabona iki cyamuna cyo ndabona twahuriye rwose dore nakano we ndamuzi nusugura mbone ku musi ako mudacumura rwose cyane komera rugwe nese ibintu bikimbonye cyo banya ahubwo se ari wabona iki ako mudacumu none isoni wewe tubana n'umwe ko ngo ari mushiki wawe ni mushiki wanjye ntabwo ari umuzi se akondana na Keve w'ikirara make mubwira ibyiri yanzo uvuga ngo ibikingi nze ngane ibiki uraje ubone nese imbwira kare nkubwira iki uko tumva kwanyu kandi umva nanagashyira mwinshi nubwo ntacyo mfana nako Nuwera uribeshye ukafa hanga ndahita nkwica urimo urabyumva mu ndebere beshye nese byinzi nibi nabo kurebera rwose ngero birarahaba hewe nguraho nawe we Macenga ndabizi kirimo niki kubeshya Macenga akurumba mwenda kuze tongora bamusenze fungura niyojwe nijyande fungura Nzani kumwe no kwizera bari tongira gusubika gasenywa amazuru kingura aho ngaho gusubika ngingura yewe kingura gira fuga we ubundi ko numva ndagiye kuri Macenga muyo bonoso kuntera muyobaze kuntera nundi Nasonda kukubona uza hangani kwani ahandi kwani uri murazi nundi munsi wa ngoni kefu wesha Macenga ndeba hano mu maso reba hano
reba hano mu karitasi uri kundeba njyewe n'undi munsi uyu mukobwa yitwa Nowero nkazongera kukubonana nawe n'amafoto n'iki cyose umurebe wirebe utazongera kumukwirwa umukinisha Nowero nawe wagicucu nzongera kukubona mu bahungu rwiruka mu bahungu urimo urabyumva ubu n'ubwa nyuma Makenga iyi niho ningi ya nyuma muhaye none ningaruka hanga nzaza no kukwica none se tutavuye ku yungu yari Makenga niba ari na Makenga rero gabanya amagambo ngo wowe ngo ziko yitwa Kevin Makenga iyi niho ningi ya nyuma muhaye reka nitaye none se ntabwo yitwa Kevin ntago mbizi ibyo ngibyo sishaka kubimenya siko bimeze komana abakobwa sishaka kubimenya Makenga niho ningi ya nyuma muhaye nanazikije imyenda nzagaruka mpita nkwica reka nitaye kimbere dutahe we kimbere dutahe wa mukaritasi wambwa we yakura wewe wari uzi ko kuba warankanze nazabimenya ukene aho ngaho wambwa kuri dutahe wambwa muragiesha iki ni cyo gihe ngo mbereke ko mari nzihorera nzabereka icyo ndicyo simumvuriye umugongo nzakuvuna ibyo byawe byose nzakwereka inzovu y'imirindi